Turabasuhuje inshuti bakunzi bacu, tubifuriza kugira igitondo cyiza, tubifuriza kugira umunsi mwiza, tubifuriza kugira ngo muze guhaha muronke. Hanyuma rero azindutse avugwa ni impanuka iteye ubwoba cyane, impanuka bigaragara ko yari ikomeye, aho imodoka yari itwaye abanyeshuri yakoze impanuka. Iyi modoka ni iy'ikigo cyitwa Ecole Les Poussins, yari itwaye abanyeshuri bo muri icyo kigo. Rero icyo kigo giherereye i Gikondo mu karere ka Kicukiro. Imodoka bikaba bikekwa ko yabuze feri, hanyuma iragenda igonga abanyeshuri bane bigenderaga impande y'umuhanda rwose, bo mu kigo cya Groupe Scolaire Kimisange. Ubwo ni urwunge rw'amashuri rwa Kimisange ari i Gikondo, bigenderaga impande y'umuhanda batashye. Iyi mpanuka rero yabaye ahagana saa 11 z'umugoroba, birumvikana ko ni amasaha abanyeshuri baba bari gutahiraho. Nyuma amakuru y'ibanze akaba avuga ko abanyeshuri bane bagendaga iruhande rw'umuhanda bakomeretse mu buryo bukomeye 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 cyane, ndetse n'abari mu modoka bagiye bagira ibikomere byinshi bigiye bitandukanye. Ngira ngo murabibona kuri iyo foto y'amashusho yafatiwe aho ibi byabereye, uburyo imodoka yangiritse n'uburyo yataye Gikondo haba hacuritse rwose, ntabwo bari kubura gukomereka. Aya makuru rero tubabwiye akaba yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda, ACP Boniface Rutikanga, wanongeyeho rwose ko impanuka ikimara kuba polisi y'u Rwanda yahise itabara. Tunashimira polisi uburyo ihita yintervena mu bikorwa nk'ibi ngibi biba bibaye ako kanya hose, bihari bibaye maso rwose. Polisi y'u Rwanda tuyishimire, polisi y'u Rwanda ishami rijyanye n'umutekano wo mu muhanda tuyishimire. Ati polisi yahise itabara, abakomeretse bajyanwa kwa muganga, harimo ndetse n'abakomeretse bikomeye, ariko bose bari kwitabwaho. Polisi yongeyeho ko ifatanyije n'izindi nzego barimo gukurikirana abanyeshuri bajyanwe kwa muganga. Ni ukuvuga ibyo byose harimo ibigo by'ubwishingizi, ababyeyi, sosiyete zitwara abantu mu muhanda ndetse n'abandi. Dushimire polisi y'u Rwanda yahise ihagoboka, nta n'umwe uritaba Imana ngo ave muri ubu buzima. Ariko mu makuru yatangajwe n'uyu muvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Boniface Rutikanga, nta makuru y'umwana waba wavuye muri ubu buzima, waba witabye Imana ngo apfe. Dushimire polisi y'u Rwanda. Nihagira ikiza guhinduka bijyanye n'iyi nkuru, turakomeza tubibakurikiranire, turabagezaho amakuru. Hanyuma tubashishikariza gukora subscribe ndetse no gusangiza inkuru zacu inshuti n'abavandimwe, kugira ngo inkuru zacu zijye zibagereraho igihe. Tunababwira ko mu minsi ya vuba cyane turi kubategurira ibintu byiza bizabanyura umutima. Turabashimiye cyane rero. Nagira igihinduka kuri iyi nkuru, akagira amakuru mashya tuza kubona, turaza kuyabagezaho.